Waba warigeze kumva bivugwa ko hari ibiribwa bizwi nk'ibyongera ubushake mu bijyanye n'imibonano. Ariko se koko hari ibiribwa bifite iryo banga? Igisubizo kigufi ni yego. Inzobere zivuga ko igaburo ririmo imboga, ibiribwa birimo za proteine ziva mu bimera, isukari nke, ibiribwa bifite ibinure bike byatuma utabura imisemburo igabanya ubushake bw'imibonano. Cyakora hari n'ibiryo byihariye bizwiho kuba bitera ubwo bushake nka Oyster ziva mu nyanja. Mu bindi bishobora gufasha hari imbuto nk'izo mu bwoko bwa pomme n'inkeri, hari kandi ubwoko bw'ikinure kiba mu nkoko, amata, ibinyampeke na divayi itukura. Amakuru agezweho n'ibiganiro kuri virusi ya corona mwabisanga ku ijwi ry'Amerika kuri wa 3 akadomo radio ya Jovewa akadomo com.